Mwiriwe neza abakunzi ba BTN TV, reka tugushimire kuba ugikomeje kubana natwe muri gahunda zitandukanye za BTN TV. Uyu ni umwanya wa saa 5:05, umwanya mumenyereye ko mukunda gukurikiraho ikiganiro u Rwanda rubereye. Turi kuwa kabiri tariki 25 z'ukwezi kwa gatandatu 2019. Umwaka murumva ko turimo tusa nkaho tugana ku musozo. Uyu ni umwanya w'ikiganiro rero u Rwanda rubereye, ikiganiro mumenyereye ko mukurikiranamo gahunda zitandukanye, gahunda nziza, gahunda tubagezaho zifitiye abanyarwanda, abaturarwanda muri rusange akamaro. Nizo gahunda rero mugenda mukurikirana muri kino kiganiro u Rwanda rubereye. Uyu munsi rero tugiye kuganira ku icuruzwa ry'abantu ndetse n'abandi baba babifitemo inyungu mu icuruzwa ry'abantu. Icuruzwa ry'abantu ni ubucuruzi bumaze gufata indi ntera, nubwo hari abantu batajya babumenya cyangwa batajya babuha agaciro, ariko ni ubucuruzi bumaze gufata indi ntera, kuko uyu munsi ari ubucuruzi bwa gatatu mu bucuruzi bukorwa butemewe n'amategeko bwinjiriza ababukora amafaranga menshi. Ni nyuma y'ubucuruzi bw'intwaro ndetse n'ubucuruzi bw'ibiyobyabwenge. Ubucuruzi rero bw'abantu, ubucuruzi bukorwa bacuruza abantu, ni ubucuruzi bumaze gufata indi ntera. Urumva ko kuba bwinjiriza ababukora nubwo butemewe amafaranga ku mwanya wa gatatu, ni ubucuruzi bigaragara ko bumaze kujya kure, bufata indi ntera. Ikindi kandi kigaragara nuko ubu bucuruzi bukorerwa abantu barenga 1.5 miliyoni ku mwaka. Abantu bashobora kuba bagira 1.5 miliyoni ku mwaka nibo bantu bacuruzwa hirya no hino mu bihugu bitandukanye byo ku isi. Iyi rero niyo ngingo tugiye kuganiraho uyu munsi, ariko nk'uko mubimenyereye ntago akenshi nkunda kuba ndi jyenyine, ahubwo tuba turi kumwe n'abatumirwa batandukanye badufasha muri gahunda, mu kiganiro tuba twateguye ku nsanganyamatsiko y'uwo munsi, aho tugenda tuganira batwungura ibitekerezo muri gahunda tuba twateguye uwo munsi, cyane cyane ko baba ari n'inararibonye mu kintu tuba turimo kuganiraho. Uyu munsi rero ndi kumwe n'umuyobozi ushinzwe kurwanya ndetse no gukumira ubucuruzi bw'abantu, yaturutse mu rwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha. Ngira ngo reka tumuhe ikaze nawe. Neza. Yego. Karibu kuri BTN TV. Murakoze cyane. Muratangira mwibwira rero abakurikiye BTN TV. Murakoze cyane. Nitwa Niyibizi Julie, nkaba nkorera mu rwego rw'igihugu rushinzwe ubugenzacyaha, nkaba ndi umuyobozi w'ishami rishinzwe kurwanya ibyaha by'icuruzwa ry'abantu. Yego. Nibizi uri umuyobozi w'ishami rishinzwe kurwanya ibyaha by'icuruzwa ry'abantu. Ni nabyo usanze tumaze kuvuga ko tugiye kuganiraho uyu munsi, nk'uko insanganyamatsiko yacu y'uyu munsi ibivuga ko ari icuruzwa ry'abantu no gushakira inyungu ku bandi. Ngira ngo tugiye gusangiza abakurikiye BTN TV uburyo iyi gahunda imeze. Gusa wenda umuntu atarabijyamo cyane, icyo yakwibutsa abakurikiye BTN nuko nko mu myaka 5 ishize ubu bucuruzi mu Rwanda, twavuga ko mu myaka 5 ishize hagaragaye dosiye zirenga 185 zifitanye isano n'ubucuruzi bw'abantu. Ese izi dosiye zagaragaye mu Rwanda, umuntu yakwibaza, ese ubundi ubu bucuruzi burahari koko mu Rwanda? Urakoze cyane kuvuga ngo ese hagaragaye dosiye nk'uko umaze kuzivuga umubare, kandi zakorewe he? Zakorewe mu gihugu cy'u Rwanda. Ni ukuvuga ngo rero wenda reka mbanzirize aho kugira ngo byumvikane. Icyaha cy'icuruzwa ry'abantu ni icyaha kiri hose mu bihugu byose byo ku isi. Ahantu hose burahari, kuko ni icyaha cyambukiranya imipaka,
ni icyaha gikorerwa abantu kubera impamvu zitandukanye, nitubona umwanya turi buzivuge. Noneho kikaba nk'uko wabivuze mu kanya uvuga uti icyaha cy'icuruzwa ry'abantu kiraza ku mwanya wa gatatu mu kwinjiriza babandi bagikora babifitemo inyungu, nyuma y'icuruzwa ry'intwaro, icuruzwa ry'ibiyobyabwenge, hanyuma kigakurikiraho. Ahubwo kiraza kuza no guca kuri ibyo ngibyo kize kuba icya mbere, kubera yuko ibintu byo kwinjiza amafaranga byo gukora business bikorwa n'abantu. Usanga nk'icyaha cy'ibiyobyabwenge usanga hari n'abacuruzwe bajya gukoreshwa imirimo yo gutwara ibyo biyobyabwenge, hari abacurujwe na bya bindi. Rero usanga abantu bajya mu mitwe yo kujya guteza umutekano muke hirya no hino, ugasanga hari abo bita inyeshyamba, abantu bari mu mitwe yangiza umutekano w'abantu igihugu runaka. Usanga bari abantu bajya gushakisha abana bagifite imbaraga, bakabajyana batazi ibyo bagiyemo, bakisanga babashyize muri iyo mitwe yabo ijya kwangiza umutekano runaka w'igihugu runaka cyangwa se agace runaka. Abo bantu rero ni uburyo bwo kubashakiramo inyungu, baba babafashe bakabajyana bakabashakiramo inyungu muri ubwo buryo. Noneho rero icyaha, kuvuga ngo icyaha, izo dosiye zagaragaye mu gihugu cyacu, no kuvuga ngo harimo abahohotewe baturuka mu gihugu, hari n'abandi bahanye, kuko n'icyaha cyambukiranya imipaka. Ugasanga aho mu rwego rwo kurwanya ibyaha, ntabwo urwanya icyaha ari uko gikorewe umunyagihugu gusa, urwanya n'icyaha gikorewe abandi baturutse mu bindi bihugu, kuko muba murwanya ikibi. Noneho iyo bikorewe ku butaka bw'igihugu, urumva ko igihugu kiba gishaka ko ubutaka bwacyo no mu kugira ngo habeho iterambere rirambye, abatuye kuri ubwo butaka bagira umutekano, bakumire icyo ari cyo cyose cyatuma abo ngabo bahatuye aribo bateza imbere igihugu, byagira ingaruka kuri abo bantu none igihugu muri rusange. Ni muri urwo rwego rero nk'uko ibyo wabazaga, ibyo byaha byagiye bigaragara mu gihugu cyacu. Uratubwiye uti kuba ziriya dosiye zaragaragaye mu Rwanda, birumvikana neza cyane ko byakorewe mu Rwanda ibyo byaha. Ariko se umuntu yakwibaza nanone uyu munsi, ubu bucuruzi abanyarwanda nabo barabukora cyangwa bukorwa n'abanyamahanga baba baturutse hanze bakaza inaha mu Rwanda, wenda kubera ko twabyita gutera imbere se, kubera ko tutaramenya ubwo bucuruzi, reka tubyite gutyo, kuko nta terambere ryo gucuruza abantu rihari. Kubera ko tutarabumenya ubwo bucuruzi, bakaza bakabukorera inaha iwacu, bimeze bite? Mu magambo make, iki cyaha ubundi mu mateka bijya gutangira mu mwibuka ibyo bitaga gufata abirabura bakabajyana mu gukora mu mirima, mu guhinga ibisheke. Barabyibuka mu bihugu bigenda bituriye ku mwaro w'inyanja, mu burengerazuba ibihugu byarimo za Benin, mu burasirazuba mu bihugu bya hariya bita Zanzibar, ahantu bagiye baza babandi bazaga gukoroniza ibihugu mbere, bagafata abirabura bakabajyana bakajya kubakoresha ubucakara. Niyo mpamvu n'uyu munsi ukurikiranye neza baravuga ngo nicyo bita mu Cyongereza modern slavery. Modern slavery ni ugukoresha abantu ubucakara, ariko mu buryo abantu bari bo barakoresha amayeri. Byarahindutse uko byakorwaga, ntabwo ariko bagendaga bo bakoresheje imbaraga icyo gihe, bakabatwara ku ngufu. Ariko ubu ngubu noneho birimo ubwenge, burimo
amayeri umuntu bakari nubwo nitugera ku igisobanuro nukuvuga igisobanuro ntabwo ari ukuza bakagukiraho imbaraga ibigaragara cyane muri mu ibyaha byagiye bikorwa byagiye bigaragara nukuvuga ngo umuntu agenda rwose bamubeshye akagenda yumva ko ibyo bamwijeje agiye kubibona akenshi babizeza akazi mu bindi bihugu akazi keza noneho n'amashuri ngo umuntu agiye kugushakira ishuri abantu bakagenda bumva ko koko bagiye kuba ndetse bakabakorera n'ibikorwa bigaragara ko ari umuntu ugufitiye impuhwe agiye kugufasha mu buzima bwawe ukagenda gutyo ukabona nk'ibikorwa yagukoreye birimo kugufasha kugushaka pasiporo kugufasha gushaka ibyangombwa kukwereka ingero z'abandi bashobora kuba baragiye bakaba baragize ibyo bageraho wowe ukagenda muri uwo mbese ukagendera kuri icyo ariko wagera hirya wahagera abantu bagatangira guhindura bya bindi bakwijeje bigahinduka kubera ko utagifite iki kirengera bagatangira kugushyira mu tuvuge ingero zabo bashyira mu kubakoresha imibonano mpuzabitsina bavanamo inyungu hari abo bashyira mu gukora mu akazi ko mu rugo bakajya byaragaragaye mu bihugu by'iburasirazuba byo hagati cyane cyane biriya bihugu by'Abarabu aho bajyana abakobwa bakagenda bavuga bati tugiye kubaguha akazi ko gucuruza amatelefone ngo gukora muri alimentation umuntu akagenda azingo ngo agiye gukora muri alimentation ariko yagerayo ugasanga bamugurishije ku muntu w'umukire ufite inzu y'amagorofa nk'atatu amagorofa nk'ane tekereza kuba uri umuntu umwe ugahera saa 10 z'ijoro ukora isuku muri ayo mazu amasuku anyuranye uyahanagura woza amatapi ukora ku ntebe woza ibyombo baba bakorera ubusase cyangwa kwishyurwa turabigeraho noneho ukarinda icyambere no kuvuga ngo akazi baguhaye wagiye icyambere atari ko wari uzi ko ugiye gukora ugezeyo baraguhindurira utangira gukora akazi kavunanye no kuvuga ngo urimo urakora amasaha ngahe urarangiza saa 7 z'ijoro saa 7 z'ijoro urabyuka saa 10 no kuvuga ngo saa 7 z'ijoro na saa 10 za mu gitondo harimo amasaha ngahe na 3 ibyo ngibyo mu bijyanye n'umurimo hari ibipimo ngenderwaho ko iyo umuntu akora akazi hari amasaha yemewe ku munsi hari amasaha y'ikiruhuko ugomba guhabwa gukoreshwa gutyo icyambere wagiye ndetse nayo urengejeho urayishurwa wagiye utazi akazi ugiye gukora no kuvuga ngo bakubeshye cyo ni icyambere ntago wamenye ko wagiye gukora kuko iyo uza kubimenya wari kubyanga noneho twagera kuri bya bindi wavuze ngo by'umushahara umushahara ugasanga umuntu najya kukwishyura arakwishyura akubwira ati kwanza amafaranga nishyuye itike y'indege amafaranga ahantu bagiye bagucumbikira wagiye uba ayo mafaranga wagiye urya ayakuzanye ibyo twakuriye pasiporo visa byose ayo mafaranga twarayaguhaye uravuga ngo tukwishyure tugomba ahubwo wowe ugomba gukora ukishyura ayo mafaranga ibyo ngibyo ni ukukugira ingwate noneho mu kugushakamo inyungu yitwaje ngo mbere ntago wari ubizi byose bituruka kuba baragushutse ntumenye ko bazagukoresha ibyo ngibyo bagatangira kukuvanamo gushakiramo inyungu wa wundi abayunguka kubera yuko azi ko najya gutanga ku kazi akagatanga uko bigomba akubahiriza ibisabwa bigomba kuba bigendanye n'umurimo icyo gihe ntabwo azunguka ahubwo byabaye ngombwa yuko ajya mu gihugu runaka yohereza y'abantu kuko bakorera no mu bintu by'intuza by'uruhererekane ukaba ufite umuntu ukorana n'undi uri mu kindi gihugu n'undi uri muri kindi gihugu kugeza mu gihugu cya kindi cya nyuma hahandi hari wa wundi boss nyine barimo gushakira abo bantu bazaza kumukorera cyangwa umuntu uzaza kumukorera
kugira ngo uzaze bagukoreshe amaboko yawe, ubwenge bwawe ubukoreshe ku nyungu z'uwo muntu abyungukemo. Ngibyo ibyo bita icuruzwa ry'abantu. Bakujyanye baragucuruza, noneho wa wundi wakubonye agushakamo inyungu. Agenda, niba wajyaga umukozi yajyaga kujya ahembwa amadolari 500, wowe bakaba barimo guhemba amadolari 100, kandi bakagukoresha amasaha yayandi y'ikirenga, bagakoresha imirimo ivunanye. Ibyo rero nibyo bigenda bikerekana ni icyaha cyambukiranya imipaka, ndetse kikongera kikaba n'icyaha gishobora gikorerwa imbere mu gihugu. Iyo ufashe umwana ukamuvana muri district runaka ukamuzana tuvuge nk'i Kigali, warangiza ukamutesha ishuri, warangiza ukamukoresha imirimo iyo kumushakiramo inyungu, waramutesheje ishuri, waramuzanye, byitwa ngo uramugaburira, byarangiza ukamushakiramo inyungu. Byonyine ibyo ni icuruzwa ry'abantu no gushakira inyungu mu bandi byakorewe imbere mu gihugu. Noneho byumvikane neza ko noneho banza icuruzwa ry'abantu ntabwo ari ngombwa ngo ryambukiranye imipaka, ahubwo hari n'ubucuruzi bukorerwa imbere mu gihugu cyane rwose, buba bwakozweho. Urwo rugero duhaye aho umwana ashobora kuvanwa muri district runaka akaba yazanwa nko mu mujyi agakoreshwa iyo mirimo. Noneho hari ibyo twabonye utagiye na kure, abantu urabona abantu bakora akazi k'uburaya, urabona arashaje, we ntabwo akibona abantu bamwiruka, mbese ntagikurura babandi abagabo ntibakimukeneye, barabona ko yavuye kuri mode. Noneho icyo bakeneye babana bakiri batoya, urumva. Noneho we akabona yuko nta kundi buryo azabaho, agiye gushaka utwana udukobwa, wenda abakobwa bakiri batoya, akagenda akabavana mu byari iyo ngiyo, akabazana babeshya ngo agiye kubaha akazi. Baza akajya bashakiraho abasore n'abagabo, bakaza bakabakoresha imibonano mpuzabitsina, barangiza bakishyura wa wundi wabazanye. Ibyo ni ubucuruzi, ni ukuvuga ngo ni ugushakira inyungu muri abo bana, byitwa icyaha cy'icuruzwa, biri mu itegeko ry'icuruzwa rikumira, rihana, rirwanye, rigahana icyaha cy'icuruzwa ry'abantu no gushakira inyungu mu bandi. Icyo gihe haba hakoreshejwe uburyo bwo gushakira inyungu mu wundi ukoresheje imibonano mpuzabitsina ye n'abandi baza korana imibonano mpuzabitsina. Aha, ikintu umuntu yakwibaza, kandi yakwibaza ati ubucuruzi bukorerwa abantu bacuruzwa, ni umuntu uwo ari we wese ucuruzwa cyangwa hari ingeri z'abantu zigurisha? Urakoze cyane, icyo ni ikibazo na cyiza cyane. Wavuga ngo ese hacuruzwa, abantu bazi ko hacuruzwa abantu ngo babandi batize, babandi badasobanukiwe, cyangwa ni ukuvuga ngo babandi ubona bakirinjije ukuntu, cyangwa se babandi bakirimo bya bintu byo kuvuga ngo uriya ni umunyacyaro wamujyana kwamugurisha. Ntabwo ariko bimeze. Nawe uko uhagaze uko nguko uri igicuruzwa, bagucuruza bakagucuruza, bikitwa icuruzwa ry'abantu nyine, kuko na bya bindi by'abantu bize bakaminuza bakagera ku madoktora, hari uwo, kuko icyambere wumvise ko bakoresha amayeri, ni ukuvuga ngo araza akabanza akakwigaho, akamenya wowe ukeneye iki, uri muri ubuzima ubayemo ni ubuhe, uriho gute, akaba yarakumenye, akavuga ati uyu muntu ni umushomeri, nta kazi afite. Uyu muntu rero kubera ko ari umushomeri, uwamubwira yuko hariya harimo hatangwa akazi hariya mu kindi gihugu, kuko ntago hazi, nta makuru ufite, ukemera ukavuga uti ari kuzikora ibyo koko, buriya ndamutse ngiye hari ahantu koko n'ubukene mfite, nagenda nkakorera y'amafaranga, wenda nkihangana amezi 6 cyangwa umwaka, ubundi nkazagaruka nkabona igishoro. Nuko ukagenda uzi ko
ugiye gukorera ya mafaranga, kandi uzagaruka nyuma y'igihe kingana iki, n'amezi 6 cyangwa umwaka, ukaza wagera mu gihugu ugatangira gushora mu bindi bizakuzanira inyungu, mbese ugafatisha ubuzima, ukagenda ugiye. Ubwo kuvuga ngo uragiye urenze imipaka y'igihugu, ubwo ni ukuvuga ngo kwa Herine uvuye ahantu wari ufite abantu bagufasha mu byerekeranye no kubungabunga umutekano wawe, mu byerekeranye n'ibindi bikorwa byinshi bikorwa kugira ngo abantu babe batera imbere. Uvuye mu gihugu cyawe, mbese kigufiteho inshingano, kirimo gishakisha uburyo bashyiraho ibyo ujya wumva bitaza amahirwe yo kugira ngo abantu bayakoreremo, noneho biteze imbere. Ukagenda, ikizababaza nyuma nuko uzagenda bya bindi ukabibura, ahubwo ugasanga wa wundi yari yifitiye umupango yuko afite umubosi hariya ushobora kuba yararwaye, urugero afite ikibazo cy'impyiko, yagize ikibazo, kandi bamubwira bati mu mwaka, mu mezi 3, 4, 5 urapfa nutabona impyiko isimbura ya yindi yawe, kuko birarangiye. Byaba byiza hari aho ubonye indi mpyiko isimbura ya yindi yawe, kuko ugiye kwipfira. Akavuga ati ko mfite amafaranga, byagenda bite? Akajya kumwe rero na bantu babandi atuma bagenda bagashakisha, ati mugende mushaka abantu bashobora kuza bazanshakira abantu, bababwira ko hari akazi, ariko mu by'ukuri uwo nkeneye n'uzaza, kubera ko azaba atagifite kirengera, tuzamushyira ku iseta bamukuremo amafaranga ndayafite, nzagambana n'abantu, birakorwa, bakagambana n'umuntu, bakagenda bakagushyira ku iseta bagakuramo impyiko, hanyuma bakayimuha. Wowe wapfa ibyo ntibibareba, ni inyungu za wawe umukire washakaga, kuko wavuye, icyo mvuga, wavuye muri cya gihugu bakurengera, bagombaga kukurengera, kuko nta cyajyaga kukubaho kibi, ahubwo umaze kukirenga ugeze hahandi rero aho utagifite kirengera. Ubwo ni ukuvuga ngo baragufata, ujya wumva ububi bwa ruswa. Iyo bavuga ububi bwa ruswa, ibihugu bimwe ushobora gusanga ruswa yarinjiye no muri system, ugasanga abantu bagombye kukurengera ahubwo nibo barimo kwangiriza ubuzima, bakarya ayo mafaranga, kuko ni amadolari afite miliyoni 100 z'amadolari, gufata miliyoni zingahe 10 z'amadolari akazikuramo, ariko karengera ubuzima. Ibyo ngibyo no kuzitanga muri za ruswa, abo ngabo babishinzwe bakazana uwo muntu, ugasanga abaganga babirimo, ugasanga abakora mu nzego z'ibyo bihugu babirimo, ugasanga abakora mu nzego z'umutekano babirimo. Ubwo urumva aho ngaho rero niho abantu bagomba kumva ko icuruzwa ry'abantu rizamo n'ibindi byaha bigenda bimunga ubuzima bw'abantu, imibereho y'abantu, ugasanga noneho byabaye bibi, hazamo n'ingaruka nyinshi nk'uko urimo kubyumva. Inshuti mukunzi wa BTN, ngira ngo murimo murabyumva, turacyari mu kiganiro u Rwanda rubereye. Ikiganiro uyu munsi aho turimo kuganira ku icuruzwa ry'abantu no gushakira inyungu ku bandi. Turimo turaganira n'umutumirwa wacu Niyibizi Julien, ni umuyobozi mu ishami rishinzwe gukumira no kurwanya icuruzwa ry'abantu mu rwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB. Turimo turaganira ku bintu bitandukanye, aho amaze kutwereka ko ubu bucuruzi bukorerwa abantu bose muri rusange, ntago bureba ngo ni abantu batize cyangwa babarize, ni abantu bose muri rusange, aho bashukwa biherewe ku bibazo bafite, kugira ngo uwo muntu ugiye kubacuruza abacuruzi. Ngira ngo twabyumvishe ko abenshi ari abashukishwa gutwarwa hanze y'igihugu bijejwe imirimo itandukanye, nyamara bakagerayo bagasanga ibyo bijejwe bitandukanye n'ibyo basanze aho bari bagiye. Ubu wenda ukurikiye BTN nk'umubyeyi uyu munsi ashobora kwibaza ati
ibihugu bacuruzamo aba bantu ni ibihe, ko umwana wanjye cyangwa se umwana w'umuvandimwe wanjye yambwiye ko hari akazi yabonewe mu gihugu runaka, ese ntago yazaba agiye gucuruzwa? Nibi ibihugu, hari ibihugu bizwi ko bikorerwamo ubu bucuruzi, ku buryo wenda uno munsi nanjye wenda numvishe ko umwana wanjye yabonye akazi muri icyo gihugu nahita mbisanisha nuko agiye gucuruzwa. Urakoze cyane. Ntabwo aho wenda aho byagiye bigaragara ko abantu bacu bagiye bahohoterwa bakajyanwayo bagahohoterwa muri ubwo buryo, bagashakirwamo inyungu, ntabwo bivuze ngo naho gusa, ahubwo ni ukuba maso, ni ugukenga. Ubundi bino bintu iyo bijya kuba haba hari ibipimo, hari indicators, hari ibintu bibikwereka, hari ibibikwereka ushobora kubona, cyangwa ukabona ibintu bikozwe ukavuga uti ibi bintu ntabwo ari gusa. Uri umubyeyi ufite umwana, umwana wawe wenda amaze kwiga, ageze igihe cyo gushaka akazi, ukajya kumva ngo umuntu arimo arabwira ngo uwo mwana ati hariya dufite, urabona nta kazi ufite, hariya dufite company tugiye gukoreramo runaka. Urumva iyi company ikeneye abantu bize ibintu, akavuga ati bya bindi wize irabikeneye. Noneho undi yazana impungenge ati none se ko ubu ngubu ze ko nta pasiporo ngira, nta ibintu bya visa simbizi, ibintu byo by'amatike nta mafaranga mfite. Ugasanga arakubwira ati wowe ntugira impungenge aho ngaho, wowe amafaranga, dore amafaranga, genda ujye kugura pasiporo. Urumva ujye gushaka pasiporo, ayo mafaranga arayaguhaye. Wowe iyo ubona umuntu arimo gukorera ibyo bintu bimeze gutyo, ni impuhwe, izo mpuhwe agufitiye, cyane cyane ko n'ababyeyi bamwe muri iki gihe batakizifitiye abana babo. Wowe wumva ko izo mpuhwe zirimo zishaka kugera kuki? Ese urwo rukundo agufitiye urumva koko ari urukundo rusanzwe rufatika kabisa, ku buryo wakwemera uti uyu muntu koko wajyanye muri company, ngiye kumukorera, tugiye gukorana n'abandi, tuzagere kuri ibi n'ibi? Ugasanga ni ibintu bikwereka ko hari ikintu cyihishe inyuma uwo muntu atarimo kukubwira, ntago arimo kigusobanurira. Wowe rero iyo ukurikiye aho ngaho ukavuga uti ukurikije ibibazo, wenda ukavuga uti nkurikije ibibazo nari ndimo, reka ngire vuba ungize amahirwe, agiye kunshakira pasiporo, agiye kunshakira ibiki, usanga ari ikibazo. Abo bantu bakoresha, urebe ukuntu ari n'ibintu by'amayeri, ashobora gukoresha umuntu mwiganye, wa muntu mwiganye ushobora kugira icyizere, cyangwa agakoresha umwe muri bene wanyu. Urumva bakagutumira kuri ntuza, kuri bya bindi. Hari abantu bakoresha za Facebook, hari abantu bakoresha za Instagram, hari abantu bakoresha za WhatsApp nyine. Ugasanga abantu barakoresha WhatsApp, none ukajya kubona ukabona umuntu atangiye gucatinga nawe, umuntu uzi agatangira buhoro buhoro akwiyegereza, bikazagera ubwo atangira kukubwira ibintu by'imishinga nk'iyo ngiyo. Ubwo kaba kabaye kuvuga ngo baba bashaka kukujyana, kuzagukoresha, kuzakuvanamo inyungu. Ubundi hari ibindi biba bigaragaza, ese umuntu iyo akubwira ngo jya kwipimisha ngo kwa muganga uzane certificate ya yindi ni medical nuza attestation kwa muganga, medical nuza test na nuza na medical certificate yavuyemo cyangwa clearance igaragaza ko ibyo bintu byakozwe, ko wowe uri muzima
hariya rero hakenewe, arakubwira hakenewe abantu bazima bafite ibi n'ibi bujuje, bafite ubuzima buzira umuze. Icyo kintu ugasanga barimo barakigushakaho. Ubwo ngubwo ni ugukenga, ni ukubikenga, bakakujyana rero mu nzira, aho banyura usanga nk'umuntu wowe ntuzi inzira, aranakugaragara ati uzafata moto, uzafata taxi voiture, ugenda ujye Nyabugogo, uzatega imodoka Simba Coach, Modern City, sindi niba ari Modern City, ni hari imodoka ama Jaguar anyuranye, Trinity, ziriya zose ureba hariya zikorerwamo ibyo byaha. Urumva biba byatangiye, kuko ni icyaha gitangirira aho uwo mujyanye, aho ari buce naho ari bwakirirwa. Urumva ugasanga hari umuntu ushishikaye, arimo aragenda akuyobora, hari n'abajyana akaza akakujyana yewe mukanagendana, akakujyana mugafata amatike, akagenda asa nk'ukurandase nk'impumyi, akakujyana akagucisha kuri za boda, byaba ngombwa akanasobanura ibyangombwa. Noneho wagera ahantu ugasanga utari wagera no muri cya gihugu, ugasanga umuntu ibyangombwa niwe ubifite arimo aragenda gusobanura, kandi uri umuntu mukuru, uri umuntu ujijutse, agenda asobanura, niwe urimo gusubiza mu mwanya wawe. Akagenda ahantu ugomba kugenda bakazagushyira, uzamara nk'iminsi ngahe, ngo aho ngaho niho bazaba. Kuki bashobora kugufata hano bakakujyana mu bihugu bimwe tuzi by'iburasirazuba, bakugezayo visa ntibayishakire hano mu Rwanda? Kubera iki? Kubera ko bazi ko inzego za hano zifite uko ziyobowe, zifite umurongo, zifite icyo ziyemeje mu kurwanya ikintu cyitwa icyaha cyose n'ikindi kintu cyateza umutekano muke, zifite abazikoramo b'inyangamugayo, kandi bafite intego yo kugira ngo baharanire umutekano w'igihugu mu nguni zose. Noneho wowe kubera yuko uzi ko nujya gushaka ya visa baratangira bakubaza ibibazo, wowe ugakwepa ugaca ku ruhande, kugira ngo wa wundi ariko aragukwepesheje cyangwa babandi babajyana bakabajyana muri bya bihugu by'iburasirazuba, aho bazajya kuzishakira bizaborohera za visa, ndavuga za visa, n'ahantu bazaba bari bategereje ngo bazaza babahe tike z'indege, ngo baracyazishakisha. Urumva baracyashakisha visa, baracyashakisha tike y'indege, noneho umunsi wagera ukazagenda. Ibihugu rero nibyo nakubwiraga, ibihugu bikunze kugaragara cyane, nta ubwo ibimenyetso byo nibyo ngibyo wamenya igihugu runaka ushobora gusanga bakujyanyeyo. Ariko ibihugu bikunze kugaragara ubu dufite ni ibihugu nk'uko ibyaha byagiye bikorwa bimwe bikagaragara naho bagiye bajya, ibihugu by'iburasirazuba bwo hagati, ibihugu bya Kuwait, ibihugu bya Arabia Saudite, ibihugu bya Qatar, bya Oman, biriya bihugu by'Abarabu, kuko nibyo byibasiye urubyiruko cyane cyane igitsina gore, babajyanayo ngo bajye kubaha akazi ko gukora mu ngo, kujya kubakorera amasuku, guteka, noneho usanga naho ngaho. Ahandi baca ni ibihugu ugiye reba, ibihugu biri ku mupaka w'u Rwanda, iburasirazuba, byose biriya byose naho hari aho bagera, ndetse bakanabashakiramo inyungu batari banagera no muri ibyo bihugu, bababeshya n'ibindi. Hari n'ibihugu byo muri Afurika y'Amajyepfo, abantu barimo bavuga bya nuza za Malawi, za Mozambique, za Zambia, bajyanwayo ngo bagiye kubakorera akazi, ngo hari akazi ngo babonye ngo kugucuruza, ngo gukora ibiki. Aho hantu ikirimo gusa no kuvuga ngo buri gihugu nk'uko nabikubwiraga gishobora nako bavuga yuko buri gihugu
kirimo ibi bikorwa by'icuruzwa ry'abantu, ariko ugasanga hari ibihugu bibirwanya kugira ngo bitaza kubera ku butaka byaho, bakabirwanya ku buryo rwose ku buryo bashyiramo imbaraga cyane. Urugero nka hano mu Rwanda birabagora kuba kubikorera hano ku butaka bw'u Rwanda. Usanga ari gucunga, bacungana n'inzego za leta, inzego wenda ataragera zibanze, inzego z'umutekano n'inzego z'ubutabera kugira ngo babyirinde. Uyu munsi hari abantu bamaze kugarurwa bari bagiye gucuruzwa. Niba bahari bangahe, muraduha nk'imibare wenda niba ari muri uyu mwaka cyangwa ushize? Umva wenda imibare si ntabwo ari yo ngombwa cyane, kubera ko igikorwa ahubwo ni iki, nuko ibyo bintu bikorwa. Ndetse n'ubu ngubu tuba tuvugana hari ababa barimo gushakira uburyo bwo kugira ngo batahe. Ni benshi, icyo nakubwira ni benshi pe. Bahagaruwe nk'uyu mwaka bo bamaze kurenga uyu mwaka bamaze kurenga abo umwaka washize. Ubu bushize harimo abagera ku 17, ubu uyu mwaka byo bamaze kugera hafi 20, kandi ni igice cy'umwaka gusa. Urumva kandi ubwo urabyita ngo ni ukubagarura gusa. Wumve imbaraga leta iba yashyizemo kugira ngo ugarure umuntu aho ari, bamushakira itike y'indege, kumwishyurira. Atekereza umuntu uri muri nka Kuwait, kumushakira itike y'indege, aho ari igihe ategereje, kumwitaho, ibintu byose bimugendaho. Urumva kubagarura, ukabashakira amatike y'indege, ukabashakira n'ibyangombwa, no kujya kuvugana n'ibyo bihugu, noneho abantu bagataha. Urumva ndakubwira ko muri ibi bihugu u Rwanda rugaragaza imbaraga nyinshi mu guhashya kino cyaha, ndetse no kwita ku banyagihugu, ku banyarwanda baba barajyanywe mu bindi bihugu bagahohoterwa muri ubwo buryo. Aho tubimenye, aho amenyekanye, inzego zibishinzwe zibijyamo, hanyuma kugeza atashye. Abakora ubu bucuruzi se bo hari abo mujya mubasha gufata kugira ngo banabiryozwe? Birumvikana iyo mu nshingano ziba zihari. Urumva ko hari urwego rw'igihugu rushinzwe ubugenzacyaha, hari abantu baba barabigiyemo bagafatwa, abo ngabo barakurikirana. N'imanza wenda nuko utajya ukunda kujya mu bintu by'inkiko, hari imanza ziba zihari ziburanishwa, izarangiye, abakatiwe barahari. Ubwo icyo gihe wazajya aho batanga intuza, imanza ziba zarakozwe, ukagenda ugasoma, uzazisangamo abantu baba barakatiwe babigizemo uruhare. Ubundi umuntu hamwe n'iki cyaha cyo gucuruza ahanishwa iki, kugira ngo wenda no kurikiye BTN wari ufite na gahunda yo kujya muri ubwo bucuruzi? Urakoze cyane. Ibihano iki cyaha ubundi hariho itegeko ryari ririho mu gitabo cy'amategeko hano muri 2012 ryaje kuvugururwa, hajyaho itegeko noneho ryihariye, ni nimero ni tanga intuza, igitwa ni itegeko nimero 51 akarongo kaberamye 2018 ryo kuwa 13 z'ukwa 8 k'umwaka ushize 2018, ryasohotse mu kwezi kwa 9 mu matariki 28. Harimo guhana ibikorwa bigize iki cyaha binyuranye, kugenda bongeramo n'uburyo bwo kugikumira, cyane cyane bita ku buryo bwo gukumira kino cyaha kitari cyaba, kukirwanya. Noneho hahagazamo ibyo ngibyo bavugaga by'ibihano. Ibihano biragenda birakomezwa, barabiremereza kugira mu rwego rwo kugira ngo abantu bakiveho bagicikeho. Harimo ibihano rero, ubundi harimo ibice mu buryo bugari. No kuvuga ngo navuze ngo hari ibikorerwa mu gihugu imbere, hari n'ibikorerwa n'ibyambukiranya umupaka. Iyo ari icuruzwa ry'abantu
rikorewe mu gihugu imbere igihano kiva ku myaka 10 kugeza kuri myaka 15 10 kugera kuri 15 naho iyo cyambukiranye imipaka kiva ku myaka 20 kugeza kuri 25 no kuvuga iyo gikorewe mu gihugu ni kuva ku 10 kugera kuri 15 iyo byagiye hanze y'igihugu no kuva kuri 20 kugeza kuri 25 ariko hari umuntu ushobora kubyumva gutya akagira ngo ibyo bihano urumva ko still ntabwo bikajijwe ntabwo birakara ahubwo hari kandi kajemo kabikaza ko kuvuga ngo noneho iyo hajemo impamvu hari impamvu izongera ububi bw'icyaha icyaha nkomeza cyaha impamvu nkomeza cyaha no kuvuga ngo ukoreye icyo cyaha ku mwana urugero noneho umwana ukoreye icyo cyaha ku mwana washaka inyungu ku mwana utarageza ku myaka 18 ni burundu ubyumve gutyo cyaba gikorewe mu gihugu imbere byaba ibyambukiranye umupaka ubyumve neza iyo ataruzuza imyaka y'ubukure ngo ni burundu noneho iyo hajemo nukuvuga ngo icyaha cyakozwe n'abantu ubona babikorera mu bihugu birenze kimwe babigize mbese uba bafite ntuza bakorera mu bihugu nka bibiri bakora ibyo bintu urumva tubyite ko bafite amashami atandukanye ibyo nanone ni burundu kuba abantu babikora ari abantu babigize umwuga abo ngabo ni burundu kuba icyaha gikozwe uzi ko icyaha cy'icuruzwa ry'abantu ubwirwa n'icyo umuntu wabigize umwuga n'utarabigize umwuga wabigize umwuga none se kubigira umwuga ni iki ibyo ngibyo bijyamo uyu munsi nkafatwa uyu munsi ufashwe uyu munsi iyo bigaragaye yuko ari ibintu wakoze kuko umuntu yahaniwe icyaha rimwe tuvuga urugero wafatanywe ibiyobyabwenge hashize undi mwaka bagufatanya ibiyobyabwenge icyo ngicyo ntabwo cyakwereka umuntu uwo ari we ubwo ni ukugira ngo uwo muntu bikwereka uwo ari we ko yabigize umwuga cyangwa akorera mu mashyirahamwe azwiho ku isi kuko ni icyaha cyambukiranya imipaka kikagera mu bihugu bitandukanye abantu bakagenda babona amakuru cyane cyane muri polisi mpuzamahanga bagatanga amakuru kuri iryo shyirahamwe gishobora gukorerwa mu mashyirahamwe mu ishyirahamwe abantu barishyize mu mashyirahamwe iyo rero harimo tuvuge utwaye umuntu uragiye umukoresheje bya mibonano mpuzabitsina ushakiye inyungu mu mibonano mpuzabitsina y'undi hajemo indwara zihe za sida zindwara zidakira havuyemo ko wa muntu wamukoresheje imirimo y'agahato avanyemo kurwara ibihaha tuvuge n'igituntu n'izindi ndwara zidakira ubumuga akurijemo n'ibindi ibyo byose wenda ni byinshi ntabwo twapfa kubirangiza bitewe n'amasaha y'ikiganiro tuba dufite ndabona n'iminota isa nkaho irimo dusiga dufashe umunota umwe gusa kugira ngo duse nk'abasoza watubwira ingamba zihari uyu munsi mu rwego rwo gukumira no kurwanya iri curuzwa ry'abantu urakoze cyane ingamba ya mbere ni iyi ngiyi turimo nk'ubu ngubu mu buryo bwo kubirwanya ni ukuvuga ngo ni ukugenda dukora ubukangurambaga aba kuri televiziyo ku maradiyo abantu bakamenya icyaha cy'icuruzwa ry'abantu no gushakira inyungu mu bandi nta kindi cyaha cy'icuruzwa ry'abantu no gushakira inyungu mu bandi biba bivuze ni ukuba warashutse gushukashuka umuntu ukagenda cyangwa kumufata ukamujyana ukamushakiramo inyungu ni ibyo ngibyo nta bindi ukoresheje amayeri nk'ubu ngubu nkagufata nkakujyana nka za Rusizi nakugerayo nkubwira ngo ngiye kuguha akazi wenda ko gukora mu mangazini yanjye nkagenda nkajya nkukoresha mu birombe nkajya nkukoresha amasaha kugeza saa 6 z'ijoro ukora mbese nkakuvanamo inyungu ibyo ngibyo ntibazabyumva ukundi nta bindi so kuvuga ngo nugufata ngo nk'ukufata ihene ukayijyana ku isoko ahubwo nakujyanye nkoresheje amayeri
umwana we si ngombwa ko ayo mayeri nakoreshwa, bakakujyana bakakuvanamo bakagushakiramo inyungu. Ibyo ni icuruzwa ry'abantu. Izindi ngamba habimo ingamba yuko gufatanya n'abantu n'abaturage gutanga amakuru aho bigaragaye, babona nk'ikintu kigaragaza ko ari icuruzwa ry'abantu cyangwa se umuntu atwaye umuntu agiye kumushakiramo inyungu, noneho hakaba gutanga ayo makuru. Ubwo umuntu akaboneraho gutanga nimero zitishyuzwa bajya batangarizaho ayo makuru. Hari nimero 35 12 nimero y'ubuntu, hari nimero 116, hari 166, hari nimero 20 40. Ubu ni nimero zazindi uhamagara nta mafaranga ntutanga amafaranga. Hari nimero noneho dukoresha 0782 3 inshuro 2 252. Ubwo ni ofisi ishinzwe ibyaha byo kurwanya ibyaha by'icuruzwa ry'abantu. Noneho indi ngamba urazi ko hari habayeho inzego hajyaho inzego zitandukanye. Hariho urwego rurwanya kurikirana ibyaha by'icuruzwa ry'abantu, hari n'amakomite, hari noneho n'abikorera ku giti cyabo. Hari forum abantu bahuriramo bakaganira, bakavuga ikibazo uko giteye, bagafata n'ingamba. Hari inzego zitandukanye. Hari ingamba yuko icyambere hagiyeho amategeko wahoze umbaza ngo arwanya ibikorwa bigaragara mu icuruzwa ry'abantu. Itegeko ryazanye n'ibihano bikaze, rikagenda ryongeramo ibihano bikaze. Hari ingamba ugiye ni nyinshi. Hari ku rwego rw'igihugu ziko igihugu kiduha umurongo wo kugenderaho. Hari uburyo bw'uko iki cyaha kigomba kurwanwa. Hakabaho hari ingamba zashyizweho, tuvuge nk'ibi ngibi ujya wumva ngo akazi gushyiraho uburyo bwo gushakira abantu akazi, amahirwe yo gushyiraho abantu bakabona akazi, ko bitwaza ko kutagira akazi, kuba umushomeri ariho abantu bahera bagushuka. Ariko hari n'izindi ngamba zigendanye n'amategeko y'umuryango, aho abantu bagomba kumvikana mu rugo, kuko hari kesi twagiye tubona abana bagiye bava mu rugo iwabo bakava mu ngo zabo kubera kumvikana guke kuri hagati y'ababyeyi babo, batumvikana, umwana akababisa akagenda, bakamufatira muri uwo mutego bakamujyana. Uburyo bwo kubwira abantu, uburyo bwo kwirinda amakimbirane yo mu muryango, no kubwira abantu gukora no kutumva yuko ahandi niho amahirwe ari, ahubwo bakumva ko ibyo bajya gushaka hanze, ahubwo se kugira ngo ujye gushaka hari abateye imbere bageze kuri ibi bakubeshya, ubundi babigezeho bate? Ni abantu bagiye bicara bagashaka uburyo ayo mazu meza bakayubaka, bagakora imihanda myiza, bagakora ni byinshi cyane. Ntabwo nk'uko nahoze mbibwira abakurikiye BTN dushobora kubifatira mu isaha imwe tuba dufite muri iki kiganiro ngo tubivuge tubirangize, ariko nicyo ikiganiro u Rwanda kibereyeho, n'ibindi tuzagenda tubiganira mu bindi biganiro biri imbere. RIB ni umufatanyabikorwa wacu mwiza, nibizi hano ni mu rugo, ni karibu buri munsi, azagaruka dukomeretseho n'ibindi bitandukanye. Ngira ngo nshuti mukunzi wa BTN TV, nk'uko nari ndimo mbisobanura, tugeze ku musozo w'ikiganiro u Rwanda rubereye, ikiganiro aho twaganiraga ku icuruzwa ry'abantu no gushakira inyungu ku bandi. Ni ikiganiro tuganiriyemo ibintu bitandukanye byinshi kandi bifitiye abanyarwanda akamaro. Ngira ngo batugaragarije ko umutumirwa wacu atweretse ko iki cyaha kimaze kuba ndengakamere, ku buryo hari imibare yagiye agaragaza ko iyo umwaka ushize
kugeza uyu munsi imaze kugerwaho muri uyu mwaka ukigera hagati iraruta iyo umwaka ushize. Ngira ngo yanatubwiye ko ibihano bihari kandi byakajijwe, aho ubu iki cyaha iyo gikorewe mu gihugu hagati kitambukiranyije umupaka, uwo gihamye ahanishwa kuva ku myaka 5 kugera kuri 10, kuva ku myaka 10 kugera kuri 15. Mu gihe kibaye icyambukiranya umupaka, imyaka ikiyongera ikava kuri 20 ikagera kuri 25. Ngira ngo hakabaho n'igihe umuntu ashobora gufungwa burundu kubera ko aba yagize uruhare muri iki cyaha, byagaragaye ko ari icyaha kibaye isubiracyaha. Ngira ngo reka tubareke mukomeze gukurikirana gahunda za BTN TV. Ikiganiro u Rwanda rubereye nakagaruka. Tumushimire cyane Niyibizi Julien kuba yari yitabiriye ubutumire bwacu. Murakoze cyane.